Hi guys, mumeze mute? Nizeye ko aho uri hose umeze neza. Waba wibaza ikintu wakora kugira ngo ube wakira umwuka mubi wo mu kanwa? Ukaba ubrushinga mu gitondo, ukabrushinga 3 ku munsi nkuko bigomba, ariko still ukaba ugifite umwuka utari mwiza mu kanwa. Iki ni ikintu gifitwe n'abantu benshi, ariko bakaba bibaza ati icyo kintu cyashira gute? Ko mbrushinga 3 ku munsi, ugasanga umuntu arabrushinga pe uko bikwiye. Ubundi umuntu aba agomba kubrushinga 3 ku munsi, iyo bibaye gake gake bikaba wenda 2 ku munsi. Hari ubikora umwuka mubi ukanga gushira mu kanwa kandi rwose nta mwanda uri mu kanwa ke, ariko yimereye. Icyo kintu rero cyagira gute? Cyashira kuri wowe. Hari umuti ushobora gukoresha mu gihe umaze kubrushinga umwuka mubi ugashira mu kanwa kawe. Uwo muti rero ni uwuhe? Ni uyu nguyu. Urabona uyu muti, kanegeze kamera wenda urabubona neza. Uyu muti nta hantu na hamwe utari muri farumasi guys. Muri farumasi iyo ari yo yose uyu muti wawusangamo. Usanga muri farumasi iyo ari yo yose ku mafaranga makeya cyane. Ntabwo ndi kugukorera publicité, ndi gufasha abantu bafite icyo kibazo batari bazi uyu muti. Uyu muti rero wawusanga muri farumasi aho ariho hose, sibyo? Uwukoresha gute rero? Buri uko umajije kubrushinga mu kanwa kawe, umajije kuhakorera isuku, uhita ukoresha uyu muti. Ukaba ukoresha gute? Ukaba ushyira mu kanwa ukawujundika iminota 3. Umuti rero ushyiramo ntabwo aba ari mwinshi, reka nkore ku rugero rwawo. Ndawukwekera kuri aka gafuniko kawo, wenda urawufata ugasukamo. Guys, ntabwo ndi busukamo ko singiye kuwukoresha. Urawufata ugasukamo ukageza hehe? Hano mu cya kabiri cy'aka gafuniko kawo, ubundi ugashyira he? Mu kanwa. Iyo umaze kuwushyira mu kanwa rero urawujundika. Ujundika gute rero? Ubanza kuwunyuza mu kanwa hose like this, ukawurekera mu kanwa iminota 3. 3 minutes only. Wamara kuwurekera mu kanwa 3 minutes ukawucira. Ntabwo umira guys, urawucira. Ukawukoresha gute? 2 ku munsi. Mu gitondo ubyutse ukabrushinga, wamara kubrushinga ukawunyuza mu kanwa, ugacira ukigira mu kazi kawe. Nijoro wajya kuryama ukabrushinga ukongera ukawunyuza mu kanwa. Ingano y'ubushyiramo ni iriya naberetse, ukawunyuza mu kanwa ukawujundika iminota 3, wangiza ugacira. Guys, nukoresha gutyo buri munsi, sibyo? Utazi none wenda ngo ugata ndabrushinze nifite ibitotsi, reka nje kuryama nzawunyuzamo ejo iminota 3 nawe mfite. Oya, ihangane ukoresha iyo minota 3 ubunyuze mu kanwa kawe. Umva, uzasezera icyo bita umwuka mubi mu kanwa burundu. Uzagira umwuka mwiza mu kanwa, kuko uyu muti wica microbe mu kanwa. Nicyo ukora, wica microbe mu kanwa, warangiza ukanakiza umwuka mubi wo mu kanwa. Guys, ni umuti ukoreshwa utawandikiwe na muganga. Ukoresha ni nk'uko dukoresha corogate. Nyuma ya corogate rero uko ushobora gukoresha corogate, nyuma yo gukoresha corogate ugahita ukoresha iki? Uyu muti wo mu kanwa. Ubundi hehe no kugira umwuka mubi wo mu kanwa guys. Ukaba wawusanga mu mafarumasi aho ariho hose. Uri farumasi yose ikwegereye wasangamo uyu muti ku mafaranga makeya yawe, 5k yawe, ukajya uhumura neza mu kanwa. Guys, si ari ibintu byiza? Okay guys, ndumva iyi video arayingiriye. Tuzasubira muri video ikurikiyeho. Guys, wanyandikira muri comment icyo ushaka kunazakwereka
ubutaha. Guys, mukomeze kumera neza, Imana ikomeze kubarinda.